N'iz'abana yewe. Koko se? Ndahamya ko bidahamanya n'umutima wawe. Umunezero w'ijisho iyo uhujwe n'icyanga cy'akanwa kawe uraryoherwa cyane. Yewe n'inda ntibyanga, ahubwo umutima iteka ugukumbuza ibyiza akanwa kashimye. Nturaryoherwa na keke? Ubwo ntuzi royo keke? Nturabona keke ihura n'ibyifuzo by'umutima wawe? Ni cya kimwe yewe ntuzi royo keke. Umva rero nkwibira ibanga. Reka uzitwaze ikindi, kuko iby'amaso n'umutima wawe ushima bigahura n'uburyohe waba wifuza mu birori byawe cyangwa urukumbuzi rwayo iwawe ku giti cyawe. Royo keke nicyo gisubizo. None se nkubeshye? Ngaho nawe reba. Ni kenshi abasore n'abakobwa bifuza gukata imitsima iyo bahuje imitima, bakiyemeza kubana, gusa ni agahinda n'intimba iyo bafite imitsima batinya kuzimanira ababagana. Tandukana n'icyo cyorezo, tandukana n'icyo kinego, gana Royo Keke. Iyo ugannye Royo Keke urugo rugwiza imbaga, bakabashimira amazimano. Byose niyo byapfa, gusa Royo Keke ahantu yageze irabizahura. Uzagaye kwinangira kwawe, gusa ibyiza umenya aho bibarizwa. Royo Keke, ubuse nyibwira iki? Erega buranshimishwa nuko munyumva, kandi rwose muhumure narabumviye. Si ukunurira gusa, erega burya n'iby'amaso yawe yanyuzwe nabyo, byose burya bijya mu ngero na Royo Keke. Erega buriya si ukubareshya, ahubwo ni ukubaha ibyishimo birambye, bimwe bitaha ku mitima yanyu. Ese nimuhangana ngo Arsenal na Man imwe yatsinze indi bizarangira bite? Dore ngiyo rero Royo Keke sasa. Izagukorera keke kubera umwunzi, iguhuze n'uwawe. Izabunga ikoresheje icyanga utasanga ahandi. Izabakorera keke nziza yanditse amakipe mufana, iyaha amabara mushaka, yewe nimushaka izashyiraho na VAR. Nkubeshye se? Reba noneho babandi bakunda ibyangwe. Uzi kurya keke isa n'imyambaro wambaye? Erega buriya uba wubahirije fashion. Nibyo koko uba wubahirije fashion, uba wishimiye fashion. Reka rero Royo Keke izane mu wundi musemburo, igukorere keke musa, igukorere keke isa n'imyenda wambaye. Ese ukunda jeans? Urwabone keke ya jeans? Icyo nicyo bita Royo Keke rero. Uburyohe ni bwa bundi, n'ubundi busukura umutima na roho. Hehe, ngaho gana Royo Keke. None se mbisubiremo? Nkubwire neza ibya Royo Keke cyangwa wabyumvise? Ariko reka nongere mbigusubiremo ibyo nakubwiye kuva mu gitondo. Ni ukuri nutagana Royo Keke uzaba uhombye. Erega nabikubwiye rwose. Iyo ugannye Royo Keke urugo rugwiza imbaga, bakabashimira amazimano. Byose niyo byapfa, gusa Royo Keke ahantu yageze irabizahura. Uzagaye kwinangira kwawe, gusa ibyiza umenya aho bibarizwa. Royo Keke, ubuse nyibwira iki? Cyakoze iyi minsi yo. Reka mwibutse gukora subscribe, comment, like and share kuri Muyango TV. Muyango TV. Ewana turye show.